twongeye gushima Imana nanone kubw'uyu munsi mwiza Imana iduhaye. Tuhaye Yesu Kristo icyubahiro kuba yongeye kutwemerera aka kanya kugira ngo tubashe gukomeza twumva icyo Imana ikomeza kuvugana natwe. Imana ihabwa icyubahiro kandi turabasuza mu izina rya Yesu. Turabakunda muri ubwoko bwiza, muradukurikirana, muratwumva, kandi hari ibintu byinshi Imana ikomeje gukora. Yesu Kristo rero tumuhaye icyubahiro kubw'imirimo n'ibitangaza akomeje gukora. Kandi dufata uyu mwanya twinjira mu isengesho kugira ngo dushobore gutangira kumva ubutumwa bwiza Imana nanone duhuzaniye kuri uyu munsi. Data mu izina rya Yesu turanezerewe nanone, tuzamuye izina ryawe rikwiriye kandi ribereye, ukwiriye icyubahiro kuko ari mu isi ari mu ijuru, ni wowe wenyine, ni wowe Mana, ni wowe Mana y'ukuri. Himbazwa, usingizwe, uhabwe icyubahiro. Nta yindi Mana atari wowe, ni wowe Yesu Kristo. Urabikwiriye, urabereye, uratangaje, uri mwiza, urakomeye Mwami Yesu. Komeza uhabwe icyubahiro, komeza ushigwe hejuru, komeza utegeke kandi utegekera mu mbaraga z'ijambo ryawe Mwami Yesu. Nta kindi cyahembura ubwoko bwawe, nta kindi cyatabara ubwoko bwawe Mwami Yesu. Dukeneye ijambo, dukeneye kuhumurizwa, dukeneye gutabarwa, dukeneye kubohoka, dukeneye gukora ubushake bwawe muri iki gihe Mwami. Kubw'akagaye kagufi uri uravugana natwe, utwongereye Mwami Yesu kugira ngo tubashe gukora ibyo twifuzaho, tubashe gukora icyo dushakaho, nawe dukorere ibyo dushakaho Mwami. Himbazwa rero Yesu Kristo, utazirwe, twumva ijambo ryawe Mwami Yesu. Tugubwe neza, duhabwe umugisha, icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Kandi nanjye ndagushimiye Mwami Yesu, yewe utoranije kugira ngo unkoreshe igikoresho cyawe, maze imbaraga z'umwuka wera zimanukire mu ijambo, duhabwe umugisha, tubohoke, dukire, kugira ngo izina ryawe rikomeze rihabwe icyubahiro. Urakoze rero Yesu Kristo uri kumwe natwe, urakoze Data, urakoze Mwuka wera kubwa byose ugiye gukora kunyura mu ijambo ryawe. Natwe turakomeza kuguha icyubahiro, ibyo turabisabye kandi turabyizeye, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Yesu abahe umugisha. Turakomeza twumva ijambo ry'Imana. Imana ikomeje kutubwira uriho arakorera Yesu Kristo ngo namukorere. Turacyavuga ku ijambo Imana iravugana natwe, irashaka ngo twumve icyo Imana ivuga. Mwene data umva icyo Imana ivuga, mwene data reba icyo Imana ishaka gukora. Urabizi igihe cyose Imana imanuye ijambo hari icyo ibigiye gukora, hari ibigiye gukiza, hari ibigiye gutesha. Niyo mpamvu dukeneye gukomeza twumva ijambo ry'Imana, kuko Imana ni twebwe ishaka kugira neza, ni twebwe irakiza, ni twebwe ishaka kubohora. Ntabwo ubuzima bwawe bugomba gusigara uko bwari bumeze, kandi Imana iravuga muri iki gihe, kandi Imana iramanura ijambo ryayo muri iki gihe kugira ngo nawe duhabwe umugisha. Rero Imana iratubwira ngo uri arayikorera, uri arakorera Yesu Kristo ngo namukorere muri akagaye gagufi gasigaye, kandi ntacyo umuntu yitwaje na kimwe. Ni ukuri Imana yacu idufitiye byiza kandi ifite imigambi myiza ku buzima bwacu. Niyo mpamvu twibutsa icyo tugomba gukora, niyo mpamvu itwibutsa uwo tugombye gukorera, ko ariyo Mana tugomba gukorera. Yesu ahabwa icyubahiro. Agaye gasigaye ukorera Imana nayikorere ashizeho umwete. Uri arakorera Imana yikorere ushizeho umwete. Reka twitange dukore ibyo Uwiteka Imana yacu dushakaho. Itange, uri urasabwa kwitanga, uri urasabwa kwitanga umaramaje kugira ngo ushobore gukora icyo Imana ishaka gukora muri iki gihe, muri akagaye kagufi. Imana itwongereye, Imana yacu ihabwa icyubahiro, Imana yacu ishigwe hejuru. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza, ubutumwa bwacu na Paulo mu Baroma igice cya 12 duhereye ku murongo wa mbere. Reka dusome ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Icyubahiro ni cyawe Yesu. Umva icyo Imana itubwira ngo nuko bene data ndabinginga. Paulo aringinga ubu bwoko
Pawulo ari aringinga abantu bamenye Yesu Kristo. Pawulo ari arabwira abantu ati ndabinginze bene data, ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ngo ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Ngo kandi umurongo wa 2, ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima misha kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Icyubahiro kibi cya Yesu Kristo kubw'ijambo rye. Ngo ndabinginga bene data ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa, ari byo bitambo bizima byera bishimwa imbere y'Imana. Hano turumva ibintu bigera kuri 4 Pawulo yari marasaba ubu bwoko, nkuko natwe Imana irabidusaba gutanga ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, nkuko Imana iratuga muri arayikorera, ngo abariwe uyikorera atagize ikintu na kimwe ashobora kwitwaza muri akagaye kagufi. Ati mutange ibitambo bizima byera kandi bishimwa n'uwo muri murakorera. Icyaka bitwumvamo guhinduka, kuzana impinduka, gutanga ibitambo bizima bishimwa kandi nanone guhinduka, kuzana impinduka kugira ngo dushobore kuyikorera kandi tukayikorera gukwiriye kandi gushimwa imbere y'Imana. Icya 3 turumvamo ko dushake kumenya iby'Imana ishaka. Akagaye kagufi Imana iduhaye itubwira ngo tuyikorere. Urumva ko dukeneye je nawe kumenya iby'Imana irashaka ku buzima bwacu, kumenya icyo Imana ivugana natwe, kunyura muri iryo jambo tubwira muri harayikorera, kumenya gukora ibizana impinduka, ibigaragaza ko turakorera Yesu Kristo. Urumva ibigaragaza ko twahindutse impinduka mu mirimo dukora, ngo ariko kuyikorera gushimwa n'Imana, gushaka kumenya icyo Imana ishaka. Mwene data, kugira ngo umenye icyo Imana ishaka ni wewe uri bushiremo ubushake, kandi nta wundi ukeneye kukumenyera wewe icyo Imana igushakaho. Hamwe rero n'ijambo ry'Imana, Imana iratwohereza muri iki gihe. Je nawe dufata umwanya dutekereze, ese Imana irashaka iki? Imana integereje gukora iki? N'iki Imana integereje gukora muri iki gihe? Kwitubwira kwirabwira ngo bari barayikora bayikorere. Ese Imana integereje iki? N'iki ishakaho? N'iki gushakaho mwene data? Reka umwuka w'Imana hamanye n'umutima wawe ubashe kumva nicyo Pawulo yari yaringinga ngo mumenye iby'Imana bashakaho. Reka rero natwe tumenye icyo Imana idusaba. Hari icyo Imana isaba buri umwe wese. Icya 4 ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe, ngo nimwishushanye. Imana yacu idufashe, tugeze mu gihe kigoye. Ni nayo mpamvu Imana idukangurira kugira ngo tube maso, cyangwa se duhindukire mu bwoko bwayo, tumenye icyo Imana ishaka, tumenye icyo Imana idusaba, duhinduke rwose kugira ngo dushobore gukora icyo ubushake bw'Imana mu gihe gisa n'iki Imana iduhaye kugira ngo tugikoreshe neza. Ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe. Turasabwa kugaragaza by'ukuri uwo dukorera, kubyo twizeye. Imana itegereje ku bwoko bwayo ko tuyigaragariza by'ukuri ko twayiyeguriye kandi ko ariyo turiyo turakorera. Idutegereje ko tuyigaragariza ko by'ukuri ko ariyo twizeye, kandi nituyigaragariza ko ariyo by'ukuri twizeye, biraza no kugaragarira abandi ari iby'Imana idusaba kuyikorera. Twiyegurire burundu, tugaragaze ko twiyeguriye Yesu Kristo kandi ko ariwe twizeye ndetse ko ari nawe dukorera.
imana yacu ihabwa icyubahiro ngo nimwishushanye. Imana irashaka ko twitandukanya kuko bigaragara ngo hari abariho barishushanya ngo nimwishushanye n'ab'iki gihe. Ubu Pawulo yabwira mu bwoko bwa Yesu Kristo, yabwira itorero ko hariho abantu bariho barishushanya, ko hariho abantu bavuga Imana ariko atariyo bakorera. Mutange ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Rero Imana hari icyo ishaka ko jye nawe dukora, hari icyo dusaba gukora igishima, kureba ubu buzima bugufi akagaye gasigaye n'iki turakorera Imana jye nawe. Ese turi mu bariho barishushanya? Igihe kiragoye kandi kirabujije ubwoko bw'Imana. Ibintu byose byabaye ubuvange, biravangavanze. Turi mu bihe bigoye, aho ibintu byose bimaze kuvangavanga, aho udashobora kumenya uwizeye n'utarizeye, aho ushobora kumenya umukristo n'utari umukristo. Nibyo Pawulo yabereka ngo nimwishushanye nk'abariho muri iki gihe. Ibintu biravanze, ibintu byabaye uruvange. Umuntu aravuga Imana ejo akavuga ibindi. Umuntu aragaragara ko yamenye Imana ariko ibyo akora bigahakana kwera kw'iyo Mana. Imana rero idufashe cyane ngo nitwishushanye, ngo kandi ngo twe kwishushanya nk'ab'iki gihe. Imana yacu idufashe cyane. Kwishushanya ni ukwigira icyo utari, ni ukwihindura icyo utari. Imana idufashe. Turasabwa guhinduka, kwiyegura, kugaragaza by'ukuri Imana twizeye kandi ariyo tunakorera. Kugaragaza ni kuyigaragaza gusa amagambo. Ibyo dukora nibyo bigaragaza Imana twakurikiye, nibyo bigaragaza kwizera dufite. Ishaka ko tugaragaza abo turibo kugira ngo bibere umugisha abandi, kugira ngo bifashe abandi. Dukorera Imana ni ibintu bishingiye kuri ubu buzima dukora, ubu buzima tubayeho buri munsi, bitewe n'uburyo tubwitwaramo cyangwa se uburyo tubikoramo. Tuba dukorera Imana ndetse dukorera n'abantu Imana yaremye. Niyo mpamvu tugomba kugaragaza neza uwo turakorera uwo ari we. Ngo nitwishushanye. Iki gihe kiragoye kandi kiraruhije, aho ibintu byose udashobora kubivangura, aho udashobora kumenya, udashobora gutandukanya ukorera Imana n'ukorera ibindi. Ni igihe abantu bakora ibyo bishakiye, abantu bahindutse ibyigenge, bagenda uko bashatse. Abantu bahindutse ibyigenge, abantu bakora ibyo bumva bishakiye, abantu barabikora uko babyumva babitekereza. Kubera iki icyo gihe ngo ab'icyo gihe bishushanya, ngo nimwishushanye nk'ab'iki gihe. Aho ibintu bigoye kandi biruhije muri iki gihe. Uvuga Imana n'utavuga Imana ntiwamenya uri barayivuga by'ukuri. Aho ibintu byose abantu bahisemo kwigendera uko babyumva, ariko tugarukire Yesu Kristo, tumugaruke kandi tumukorera by'ukuri. Tugaragaze Imana dukorera iyo ari yo, tugaragaze Yesu Kristo twitandukanye, tugaragaze ko tutarimo kwishushanya, ahubwo tugaragaze kwizera twizeye, ndetse n'iyo Mana twitambira ibitambo bishimwa nayo, ngo niko kuyikorera gukwiriye. Imana yacu idufashe cyane. Gutandukanya umukristo n'utari we muri iki gihe biragoye. Kubera iki ibihe tugezemo, ibihe byo kurangara cyane, ibihe byo kunanizwa cyane, ibihe byo kwihakana Imana, ibihe abantu bananiwe, ibihe byo kugeragezwa muri ako gahe kagufi ka nyuma, ibihe byo gusarura ibihembo.
muzi kameleyo. Umaze kubona uruvu n'agasimba gahindagura buri kanya, karahindagurika. Iyo umuntu ageze ahantu, iyo kameleyo iri ahantu h'umuhondo ihinduka umuhondo, yagera ahantu h'icyatsi igahinduka icyatsi, aho igeze isa naho hantu. Muri make abantu barahindagurika, nyamara abakristo nta mukristo uhindagurika, kuko aba yamaze guhinduka icyaremwe gisha. Ibya kera biba byararangiye, ariko biratangaje kubona abantu duhindagurika. Ahanga agera ahantu bavuga Imana akavuga Imana, yagera ahantu barwanya Imana agafatikanya nabo. Niyo mpamvu Pawulo avuga ati mureke kwishushanya, kwiyoberanya, kugira indimi ebyiri nk'inzoka, bikakwiyoberanya. Yesu Kristo aramukunda, aravuga ngo uri arankorera naza nkorere. Ngwino ukorere umwami wawe. Tureke kwiyoberanya, dukorere Yesu Kristo by'ukuri, kuko ni bene abo nibo ashaka ko bamukorera. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Abantu bigize ibyigenge, aho udashobora gutandukanya umuntu wamenye Imana by'ukuri, bitumye benshi banga kwizera Imana. Urabwiriza umuntu muri iki gihe akakubwira ngo pastor urambwira kugutizwa, aha ubuse nakizwa, agatangira kuguhurira ati hari umupastor akora ibi, hari umukristo akora ibi. Ariko njye basubiza nabo ngabo ntabwo bigeze bahura n'Imana, ntabwo bahuye n'agakiza. Tandukanya agakiza no kuvuga Imana no kugenda na Bibiliya no gusengera ahantu runaka. Ni byiza ko twatandukanya ibyo bintu bibiri. Hari ugusengera ahantu runaka, hari ukugira umushumba runaka, hari ukwitirirwa ahantu runaka. Bitandukanye no kuba warahuye n'agakiza, kuko iyo umuntu ahuye n'agakiza arahinduka, n'ibyo akora bigahinduka, n'ibyo avuga bigahinduka, n'inshuti zigahinduka. Ibintu byose ugasanga ubuzima bwose bwarahindutse. Ntabwo aba ari ikirumira habiri, umwanya umwe avuga Imana, undi mwanya ari mu bindi, undi mwanya sinzi ibyo arimo. Bene data, ibintu byabaye uruvange. Niyo mpamvu na Yesu Kristo avuga ngo uri arankorera. Bivuga ngo abariho baritirira, baramwitira ko bamukorera, nyamara Yesu Kristo atazi ko bamukorera. Rero njye nawe twisuzume kandi twirebe, tureke kugenda duhindagurika, tureke guhindagurika, tube twarahindutse rwose, turi abana b'Imana, ndetse n'ibyo dukora bituranga, kuko dutumye duhagaze. Rimwe biba ngo bahagaze ku muryango ubwabo ntibinjira, bakabuza n'abinjira kwinjira. Turatuma benshi batagarukira umwami Yesu, kandi igihe kirarangiye, kandi igihe cyarangiye guhagagaye gasigaye. Uri harangorera nkorere, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Iyo umuntu yahuye n'izo mbaraga za Yesu Kristo, reka mubwire mwene data we babwiriza ngo uriya pastor akora ibi, umukristo akora ibi, abo ndeba sinigeze mbona agakiza kabo. Oya nshuti yanjye, buri muntu wese azabazwa ibye. Garukira wowe Yesu Kristo, buri muntu wese azabazwa ibye, kuko nta muntu wahuye na Yesu Kristo wareke guhinduka. Ubuzima bwa kera bureke gutandukana n'ubusha yinjiyemo. Tandukanya kwiyurura no guhinduka. Imana yacu icyubahiro. Tandukanya ikinyabwoya. Umaze kubona ikinyabwoya, iyo kimaze kujya bigenda gute? Kivamo ikipapiyo, kivamo ikinyugunyugu, sibyo? Urimo urabireba, kirahinduka rwose. Icyari ikinyabwoya gihanda. Iyo umuntu atarakizwa, ubuzima bw'umuntu utaramenya Yesu Kristo n'ubuzima bw'umuntu yamenye Yesu Kristo biratandukanye, nta sano, nta n'isi. Ni nk'uko ikinyabwoya bakubwiye ngo nicyo cyavuyemo papiyo utabyemera, ntabwo ushobora kubyemera. Papiyo ni akanyugunyugu, ni akantu keza, ni akantu kabereye ijisho, ariko egera ikinyabwoya kirakurya, kiraguhanga. Gusa uriya muntu icyo yakoze yariyuburuye. Inzoka irakura
yarangiza ikiyuburura ikikuraho igishato, igakuraho urushato rushaje, ariko ntabwo ireka kongera kwitwa inzoka. Icyo ikoze ni iki? Iriyuburura ibe ntoya cyangwa se igira undi mubiri, ariko sitiri iracyari inzoka. So rero nshuti yanjye, ntabwo wareka kwizera Imana, kuko akagaye ka nyuma kazaba ari agahe k'ibihe biruhije, ibihe bivanze abantu, ibintu bivangavanze biyobye benshi, bitumye benshi badahindukira Imana, ndetse n'abahindukira Imana badakomeye babivemo. Barebye ba bantu biyuburuye gusa ariko batigeze bahinduka. Iyo umuntu rero ahuye n'izo mbaraga arahinduka. Uwari ikinyabwoya agahinduka papilyo, agahinduka ikinyugunyugu, agakoko keza, ubuzima bwose bugahinduka. Abo rero, abo bantu reba bariyuburuye gusa. Rero hari igihe twibesha, hari igihe dushaka kubana n'Imana gutyo, ariko nitwe tuba twibesha. Ariko ikibabaje ni uko bituma bibera inzitizi benshi nabo ntibinjire, ndetse tukabuza n'abinjira kwinjira, natwe ubwacu ntitwinjire. Ariko Yesu Kristo aratubwira ngo uri haramukorera namukorere, tureke kwishushanya. Arabwira ati nimwishushanye. Urabizi iyo umuntu yishushanya hari irindi shusho aba ashaka kwiyita. Ni ugushaka kwiyita icyo utari. Urakabona abantu bakwita icyo wowe utari, ariko urazi wewe kwibesha ukiyita icyo utari. Uzi kwita umukristo utari we, uzi kwita umukozi w'Imana utari we, uzi kwita kuri urakorera Imana kandi nawe ubwawe ubizi neza ko utari urayikorera. Ibyo urakora ko ari bizagucira iteka, ariko ukagaragaza inyuma. Ese uragaragariza nde? Ninde ugaragariza? Ninde uzaguheba? Ninde ukorera muri abo? Nta muntu no mukorera. Ukorera Imana yaremye isi n'ijuru, niyo iriho irareba, niyo irakontorora, niyo yashyizeho barubitire batanga amanota barebye abantu bakora. Iherezo ry'ubuzima ni Yesu Kristo rifite mu biganza bye. Rero nshuti yawe, nta mpamvu Pawulo ati nimwishushanye. Agahe gasigaye ni kagufi. Uri arakorera Imana ayikorere, tureke kwishushanya. Iyo dusomye Bibiliya mu Baroma igice cya 13 duhereye ku murongo wa 13 n'uwa 14 haratubwira ngo iki? 13 umurongo wa 13. Imana yacu ihabwe icyubahiro, idufashe, itwongerere imbaraga. Haratubwira ngo iki? Tugendane ingeso nziza nk'abagendera mu muco. Tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu muco, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishari. Ahubwo mwambare umwami Yesu, mwambare Yesu Kristo. Ngo tugendane ingeso nziza, tugendane Imana ihabwe icyubahiro. Tugendane ingeso nziza nk'abagendera mu muco, nk'abamenye ubwami bw'umuco, nk'abari muri uwo muco bagira ibiganiro. Urabizi ubuzima bw'umukristo bw'uri harakorera Imana, urabizi umuntu uri gukorera Imana hari imirimo imuranga. Ngo nk'abagendera mu muco, mudatongana, mutagira iki. Urabizi Imana iratubwira ngo kuyikorera biri mu buryo bubiri Imana idutegerejeho. Uku gukorera Imana ni ubu buryo bw'ubuzima bwa buri munsi tubayemo. Ubwa kabiri ni uburyo tubanye n'Imana mu buryo bw'umwuka. Muri ubwo buryo bubiri Imana irareba uburyo uri urayikoreramo. Aho hose Imana ikeneye kubona imirimo yayo. Ngo ahubwo ngo twambare umwami Yesu Kristo, ngo kandi nimuhe imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Imibiri yacu ngo nikora ibyo yifuza. Rero
reka tureke kwiyoberanya no kwishushanya, ahubwo dukore ibyo dusabwa Imana dusaba gukora. Reba ibihe tugezemo bigoye kandi biruhije, aho insangano ari nyinshi. Iyo umuntu ari harangundi aba afite icyo agamije, kandi aba afite umuntu ari yarakorera. Inzangano, mbega inzangano! Wabonye inzangano kugeza igihe umubyeyi yanga umwana yabyara? Wabonye inzangano kugeza igihe umuntu yanga umugore yishakiye, babanye imyaka, ariko Serwakira ikaza, Satani utamenya aho iturutse, ugasanga umugabo ataye umugore we pe, ugasanga umugore ataye umugabo we pe. Dore za divorce, dore inzangano. Kandi ikikwereka ibenge imperuka, icyo Satani azakora ni ugusenya umuryango. Wibuke itangiriro, mu itangiriro Imana yabanje kurema umuryango, irema umugore n'umugabo. Imaze kubatandukanya, urupfu ruraza, ibyaha biraza, akaga karaza, ijana riraza. Dore rero ahantu Satani atangirira, abanza kwinjira mu muryango. Ureba inzangano, ariko arabanza azana akavuyo, azana kutumvikana hagati ya Adamu na Eva, azana gucanganyika, azana confusion, arasenya. Reba inzangano ikintu zirakora. Reba ibinyoma, kubesha. Mana yanjye, reba kubesha, abantu barabesha. Reba ibinyoma. Najyaga numva baca umugani ngo kugira ngo ubane n'umubeshi wabana n'umurozi. At least umurozi urabisi ko ari umurozi ubasha no kumwirinda, ariko si umubeshi wamwirinda ute? Hakoreba ibinyoma, icyo biriho birakora. Reba ibintu birasenyutse, reba abantu baranganye, reba urubora rutaye kubera ibinyoma. Reba nawe umbwire kubeshera abandi. Umuntu agahimba ikinyoma, agashyiraho n'abatemwe, agashyiraho ibyabona, akemeza abantu bagakora akagwi, bakagenda imanza zabaye imanza, abantu barirwa baburana. Hari ibinyoma, akitira ibintu bitari ibye, akabesha ko byari ibye, akabesha ko isambu yariye. Abantu bariho baricana, umugore arica umugabo, umugabo akica umugore, umwe akica abana, kubera ibinyoma. Mugenda n'ingeso nziza, ibintu byabaye uruvange. Wajya kureba uwarasenga, wajya kureba Bibiliya, wajya kureba, wakwigira mu nzu ye, ibimenyetso byinshi bigaragaza ko yuzuye imbaraga z'Imana, bigaragaza ko afite Imana. Pawulo ati nimureke kwishushanya, korera Yesu Kristo, umukorera ntamukorere. Wajya kumva reka yambaye ikimenyetso kigaragaza ko ari uw'Imana, reka Yesu, Imana idutabare. Gendana ingeso nziza, niko kuyikorera, ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera kandi bishimwa n'Imana. Dutame, dukorere Imana. Birabona Imana ko umukristo avuga ngo kunda n'umwanzi wawe. Umukristo akunda n'umwanzi we. Wivuga ngo barakwanze, baramaze, none se batakwanga, umwuka ubarimo n'uwo kwangana. Ariko wowe niba umwuka ukurimo uwukorera ntiyangana, uwukorera ngo bakunda umwanzi wawe, umusengere. Twe dutegetse gukunda abanzi bacu, nibashaka bakwanga, kandi uzamenye ko babanje kwanga Yesu Kristo. Uko bamwanze ngo niko bazanga nabi. Tugera ahantu n'abana b'Imana dushobora kunesha iby'isi, dushobora kugaragaza uwo dukorera, ushobora kugera ahantu umuntu abantu bakwanga wowe ukabakunda ndetse ukanabasengera. Kagera ku rwego rwo kubasengera. Tuzasengera gute isi? Tuzasengera gute? Tuzasengera abantu gute tutabakunda? Ntabwo wasengera abantu udakunda. Tuzasengera isi gute tutayikunda?
mwatoranijwe nk'abahamagawe n'abazi umwami bakorera, kuko nta juru ry'abangana, nta juru ry'abenshi. Reba ikinyoma icyo cyakoze, reba ikinyoma gitandukanije abantu, reba ikinyoma gisenya abantu, reba ikinyoma. Wibuke mbere na mbere ninde wabeshe? Ni Satani, kuko ni se w'ibinyoma, umwuka w'ibinyoma. Urajya kureba ugasanga utwara turabesha, urajya kureba ugasanga mbega akavuyo, ibyaha biranuka byariyongereye. Reka Imana idufashe kandi dutabara. Niyo mpamvu ntukajye wemera wa mubyeyi we nutangira kubona umwana mutoya atangiye kukubesha, fata umwana umuhane, umwereke ko uwo mwuka umurimo atari Imana, kuko nta cyaha cyo kubesha kiba gito. Nzangano, ubugome bukabije, abantu barababaye hano hanze, abantu barababaye. Muri Yakobo aratubwira ngo ubwenge bukomoka mu ijuru bwaribwo, ngo apana kuzura ubwenge bw'isi, ngo cyangwa se ubwenge bw'inyamaswa abantu. Urazi kubona umuntu ubabaye yarababajwe n'umuntu wundi wambaye umubiri, ubwenge bw'inyamaswa abantu. Hano hanze hari abantu babaye ibisenzegeri, yabaye igisenzegeri abigizwe nande? N'abandi bantu bambaye umubiri, bafite ubwenge bw'inyamaswa abantu, bafite ubwenge bw'isi, ariko budakomoka mu ijuru. Ubwenge bukomoka mu ijuru ntabwo wifuriza undi nabi, ubabarana n'ubabaye, ukanezerwa n'unezerewe, ukifuriza abandi byiza. Ariko se muri iki gihe wabikura gihe cyo kwiyoberanya, cyo kwishushanya? Ikibabaza Imana nuko twitwa ko tuzi Imana, nuko twitwa ko dusenga Imana. Iyo ugiye kureba iki gihugu cyacu, hafi na majorite twese turi abakristo, ariko reba imirimo, reba ibikorwa. Ntabwo ureba ko bigaragaza umwami dukorera, ariko Yesu Kristo araduhamagara, unkorera nankorere. Uriya arakorera Yesu Kristo namukorere. Mana yanjye ubugome, ariko wagarukirije ubugome. We ntabwo uzi ko nawe wambaye umubiri, ariko urara uhiga abantu b'icyo barye wagira ibiki. Uwo mutima w'inyamaswa muntu, n'izina rya Yesu ukizwa, Yesu Kristo akubabarire, agukize. nta wundi wagukiza uwo mutima. Ariko ongera nawe wirebe, abantu barababaye, umuntu nta mubiri na hato afite kubera kubabazwa n'abantu. Urareba ufite umutima w'abantu Imana yaremye, uzi ko ufite umutima urenze w'inyamaswa. Nshuti yanjye, reka wumve ibi nanjye numve, kandi biteye agahinda. Iyo urebye nshuti yanjye, iyo urebye uburyo isi ibabaye, ntabwo ibabaye kubera ko Imana yaremye inzovu, yaremye inyamaswa, yaremye inka by the way, turayikama tukanywa amata, tugashisha, tukamera neza, uruhu rukagurishwa, amasa akabifumbire. Ifite umumaro, ifite agaciro. Ibintu byose biyikomokaho n'iby'umumaro birafasha abantu, ariko usanga umuntu ararutwa n'inyamaswa. Rurarukora ubugome, babuza amahoro, barasenjaguritse umubiri wose, urubozo, babaza abantu bagapfa bahagaze kubera umuntu, kubera abantu wuzuye ubwenge bw'inyamaswa muntu.
Yesu Kristo aragukunda, ni nawe avugana nawe. Ngwino ukorere Yesu Kristo. Igobo ubwenge bukomoka mu ijuru, apana ubw'abadayimoni. Kono ubw'abazimu n'ubw'abadayimoni. Kwanga umuntu ntacyo mupfa, ntacyo yagutwaye, urashaka kurya ibyo, urashaka kuzuba, uramukorera, uraviyora, urafata akana, urafata inda. Mana yanjye tabara, birenze ingaruka biraguye. Ninde wakiza isi, ninde watabara isi? Yesu nuko agiye kugaruka agatabara muhumure bwoko bw'Imana. Igihe cy'ubugome kigiye kurangira, igihe cy'ubwenge bw'inyamaswa abantu, igihe cy'ubwenge bw'abadayimoni. Muhumure nibatarihana, ariko byaba byiza nawe ugarutse ukareka gukorera uwo mwuka mubi, ukizera imbaraga z'umwami wacu Yesu Kristo. Torero ry'Imana, bwoko bw'Imana, abayobora kuri Yesu Kristo, mureke tujye ku mavi. Igihe cy'ambiyansi ni igihe cyo kuniha. N'icyagiye Yeremiya yahamagaye ngo yemwe bagore b'i Yerusalemu, ngo nimuze murire, muborogere abana banyu, murire, mutabaze, mutakambe. Imana igira icyo ikora ikize. Birababaje ubugome, ubugome. Tubwihane. Bwenge bukomoka mu ijuru bwari bwo, n'ubugiraneza n'ubugira imbabazi, n'ubwifuriza abandi byiza. Mana tabara, tabara isi tugezemo. Yesu yigeze kubaza ngo se, ngo ni ingaruka zasanga kwizera kukiri mu isi? Ese Yesu Kristo azagaruka tukihanganye, tugitegereje umwami? Ubugome bwiyongera, kwishushanya, kwiyoberanya, ibivu, ruvu. Insengero zirafunze ariko zitaranafunga. Wicaye mu rusengero urara wuniga abantu, n'urara uruca abantu, n'amaso ubugome. Kandi arahimbaza, araramya, ariko aruza umwuka, hanura, Kristo dutabara. Gwina dukorere Yesu Kristo. Uwo mwami ukorera ntabwo Yesu Kristo. Kwishushanya, kintu kibi, kwigira icyo utari. Nicyo kibabaza Imana, icyo nicyo kibabaje. Kumupagani yakora ibintu abategereje abazi n'umwami akorera, kandi n'abandi bamurenga bamenya ngo n'umupagani. Ariko urazi kwitwa guza Imana, urazi kwitwa gukorera Yesu Kristo, urazi kwirirwa uvuga size amasengesho y'urudaca. Dore amasengesho atandukanye y'uburyo bwinshi, buri umwe wese afite uburyo yasenga, buri umwe wese afite uburyo yavuga, ariko twese tuvuga iyo Mana. Urazi kwirirwa uvuga Imana yera, uzi ubugome, uzi ibya. Yesu tabara, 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 tabara. N'izina rya Yesu imbaraga z'umwuka wera zimanukire, zemeze umutima wawe, ugarukire Yesu Kristo. Ugarukire Yesu Kristo mu by'ukuri. Niwo wagukiza uwo mutima, niwo ufite izo mbaraga wenyine, niwo ufite izo mbaraga. Tugendane ingeso nziza, tugendane ingeso nziza, tutagira ibiganiro bibi, gusebanya, kubeshyera abandi, binyoma, ukabeshyera umuntu, ugapanga imitwe, reka mugahuza, mugashyira ibyawe. Baba w'ibiganiro bibi, reba ibintu muganira mu nzu yawe, ariko nshuti reka mwibarize, ariko uribaza ngo urwo rugo rufite umugisha? Reba inama ziberaho, reba, ariko reba, uribwira ngo ubyara afite umugisha? Uribwira ngo hari amahoro azinjira muri iyo nzu? Ibyo utifuza abandi ntuzabigeraho. Ishari ikamubwira inshuti yanjye, umunyeshari ari kure y'ibyiza, kuko umunyeshari ntabwo aba yifuriza abandi ibyiza. Ibyo utifuriza abandi nawe ntuzabigeraho, ntuzigera ubibona, kuko ibyo wifuriza abandi nibyo nawe wakira.
kurusha abandi. Kwishushanya igihe cy'uruvange, igihe utamenya, ntushobora kumenya ukorera Imana utayikorera, ntushobora kumenya umukristo n'utari umukristo. Imana idutabara. Ariko Yesu aratubwira ngo umva wewe mwene data, umva nshuti mwene data muvandimwe, umva mukundwa, Uwiteka Imana iravugana natwe. Umva neza icyo Imana itubwira. Hari icyo Imana iriho iravuga, wafunga amatwi, watega amatwi, ariko Imana iriho iravuga. Imana iriho iravuga, kandi ni byiza ko twayitega amatwi. Uri harayikorera nibigaragare by'ukuri ko ari harayikorera, nayiyegurire by'ukuri, nayitangire by'ukuri. Iyegurire Imana, tandukanya, vana ibishimwa mu bigawa, garagaza neza ukorera, kuko turinjira mu bihe byo gusarura ibihembo. Ku bakoze byiza bagahabwa ibihembo. Tureke iby'isoni nke, bihe twimeruka we, kwambara ubusa ntacyo bivuze. Tekereza nawe, umuntu agenda yambaye ubusa uko Imana yamuremye. Reba za televiziyo hariya, urasanga umuntu aririmba nk'uko Imana yamuremye. Mbega iby'isoni nke, nta soni zikibaho, nta garurizo, mbega abantu babaye ibyihebe, babaye byararangiye. Ariko Imana idufashe. Kibabaje ni ukwishushanya, hari icyo baba babanje kwiyita cyo, wikwihinduranya. Ariko reba urugero, reba Yuda ariko agambanira umwana w'Imana, bamuhaye ibiguzi, aragambanya, arabeshe, bugome, shari, binyoma. Yagendaga na Yesu Kristo bakamukunda, yamwerekaga ko ari umwigishwa we. Ariko ubusaba inda ndende, reba ubusaba, ariko umuntu arica abana be kubera inda, umuntu akica kugira ngo imitungo sizi, reka y'iby'isi. Wene data, iminsi ni mike, wabigeraho, wabihabwa, bizakumarira iki? Ko ari ahandi nawe uri uragwanirira wabisize, nawe ni ahandi uzabisiga, wabigwanirira. Imana ninakugirira umuntu, ntuzarenza imyaka 120. Numara imyaka myinshi cyane, nase uruba bimaze iki? Ibyo wabaje kugambanira, ibyo wabaje kugira ibiguzi. Yuda reka bamuha ibiguzi, heba mu mafaranga ati rwose. Ariko baravuga ati ntabwo tumuzi. Yesu ati genda muzi, ndamubereka. Mwege gusa mureke tugende. Abari kumwe abari bajyanye na Yuda ninde? Abatangiye, abami, abishushanyije, abatanga, abafarisayo. Urabizi nawe ugenda ubirebe nshuti yanjye. Pawulo ati mwishushanya. Kamo tureke kwishushanya. Abari bazi amategeko ya Mose, abayasomaga baragira giti, heba we, reka mubwire ibyo byose ntacyo bivuze. Yesu Kristo akeneye uri haramukorera by'ukuri, akeneye uwamwiyeguriye by'ukuri. Yaba ameze ate, ariko yaramwiyeguriye. Imana imuha umugisha. Reka mubwire nshuti yanjye, ungaragira wongera tumva ababwira ikimenyetso simusiga, kandi na Yesu Kristo atari bumenye. Nimugera iruhande ndaza kumusoma, uwo mubona asomye mumenye ko ari uwo gusha. Urareba kwishushanya, urareba kwiyoberanya by'iki gihe. Ubundi gusoma umuntu ni ikimenyetso cy'uko ukunda umuntu. Ariko uyu munsi babigize akavuyo. Ariko Imana ishimwe, uyu munsi haje agapfukamunwa. Ubu nusoma na polisi izahita ikuntwarira, kuko hariho coronavirus, uzayanduza abandi cyangwa nawe uyandure. Imana ishimwe, ubu dupfuka iminwa. Abandi rero basomaga abantu bababesha, basoma umuntu amubesha, ati nimubona musomye we Yesu Kristo yibwira ko mukunda, ntazamenya ko ari igihe wamugambaniye, ko
umwanzi wanyu azaba ari uwo nguwo. Urakorera nde? Urashaka kunezeza nde? Ariko Yesu aravuze ngo jyewe uri haranyikorera, uri harankorera, nankorere nagira icyo yitwaza. Yeke kwiyobera ajya kwishushanya, hari kwigwanirira. Imana idufashe. Reka mwibariza akabazo nawe ukibaza uyu mugoroba, urumva mwene data, mwibariza aka kabazo, ese ibyo dukora tugamije kunezeza nde? Kuko nta muntu utari bise, nta muntu utari harakora. Na Bibiliya ngo udakora ntakarye. Nta muntu utari bise, buri muntu wese ari bise. Umuntu wese arahuze. Bamwe baramanuka, abandi bakazamuka, abandi bagatambika, abandi bagacura. Mu gitondo ubyuka urasanga bamwe bazamuka, abandi abagendesha imodoka, abagendesha amaguru, ibyuma bitandukanye. Urabyuka usanga ntawe uri bugume mu buriri, bupfa kuba bwaceye gusa. Ubyuka koropa, ubyuka kubura. Turi bize, hari ibyo dukora. Ariko twibaza ibi, ibyo dukora turashaka kunezeza nde cyangwa se turabikorera nde? Twagombye kuba tuzo dukorera, kandi twagombye kuba imbaraga, kuko dushora nk'imbaraga. Uko ibyo ukora ubugamije kunezeza nde? Yuda harawe yaragamije kunezeza bitewe n'ibyo bari basezeranye. Turahuze, turakora, turavunika, kuva mu gitondo kugeza nijoro ujyaba warushe. Byaba bibabaje utazi ukorera, byaba bibabaje udakora ufite ugamije kunezeza, byaba bibabaje bitewe n'agahinda, bitewe n'umuruhuruha, bitewe n'imvune ubivanamo, udafite ukorera, ugapfa kubikora gusa. N'ibyo ukora ari byiza, udafite ushaka kunezeza. Iyo umuntu ari yarakora ibintu byiza, aba yiteguye ko ari umuntu byanezeza. Ugamije kunezeza nde? Ninde ugamije kunezeza? Kunezeza Imana yo mu ijuru se? Kunezeza Satani cyangwa se kunezeza kamere yawe? Ibyo abantu bakora, ibyo dukora, byaba ubuzima busanzwe tubayemo cyangwa se ubuzima bwo mu mwuka, byose ni ugukora. Bwaba ubuzima bwo mu mwuka tuba dukora, turasenga, turasoma Bibiliya, turiyiriza. Ibyo byose ni imirimo, ntabwo byoroshye kwiyiriza. Ubuzima busanzwe, byaba uburyo witwara mu kazi, akazi wahawe, aho hose Imana ihategereje kuhareba. Uriwe mukorera Imana, imirimo ibereye Abakristo, imirimo ibereye abizeye Yesu Kristo, batanga ibitabo bizabugera kandi bishimwa n'Imana. So rero ubuzima bwose tubayemo, hagati y'aba bantu batatu hari umuntu uri urakorera. Uranyumva neza mwene data? Ushobora kuba ukora ubuzima bwawe bwose ugamije kunezeza Imana, ugamije gukorera Imana, byose ubikorera Imana. Cyangwa se ibyo ukora byose wagombye kuba uzi ko ubikora Satani kandi urashaka no kunezeza Satani. Cyangwa se urashaka kunezeza kamere, ubuzima, uryoshye ubuzima, uhereze umubiri wawe ibyo wifuza, bwaba ari usabana n'itwenge tu, inzoga zose zigezweho. Sinzi hari umuntu wambwiye ngo habaho inzoga y'ibihumbi 500. Jye naratangaye, umbabarire cyane. Havuga uriya mugore none n'umuturage, nushaka unyita uko ushatse. Ariko byaranangaje kumva ko hari inzoga. Nanabaje se iyo nzoga iragurwa, ati rwose cyane rwose zikanabu inzoga y'ibihumbi 500. 10, 20, 30, 40, 50. Ijana hariho umuntu umuze n'ibihumbi 10 wishwe n'inzara. Rero icyo tugamije kirahari, ahubwo icyaba kibabaje ni ukutamenya icyo ugamije, ni
wikorera n'unezeza, ariko hagati aho muri aba bantu batatu hari unezeza. Uranezeza Imana cyangwa se Satani cyangwa se kamere, uyu mubiri wawe kuwunezeza, kuwuha ibyo wifuza byose. Uranyumva neza? Uraganira kujya kwica umuntu ukararumwishe, uranezeza uyu mubiri. Uranyumva? Urarya ibyo ushaka, ushobora kunywa iyo nzoga ukagaragaza ko uri umukire mu bakire rwose. Urabyumva nawe ntawe? Nimba hari za 500 n'iz'igihumbi ukaba umwiya 500, uranyumva neza? Uranezeza. Ushobora kujya muri shops ukagura umwenda wa miliyoni. Ni byiza nubwo waba wayibye, nubwo waba wayabonye mu nzira mbi, ntacyo bitwaye, ariko ugaragaze hanze ko umunyacyubahiro, ugaragaze hanze ko ushobora kujya muri shops ya mbere ikomeye, wambara. Urabyumva nawe? Sambana, gira abagore 5, gira 10, 20. Urabizi hari abantu bazi kunezeza umubiri we, ariko icyo umubiri uzasarura ni ukubura gusa. Ndakubwiza ukuri mama, hari abantu bazi kwita uyu mubiri, hari abantu bazi kurimbisha uyu mubiri we. Umigaraga ngo umugore ubwisabwe si ukurimbisha umubiri cyangwa se ukoze umusatsi, oya nshuti. Hari abantu uyu mubiri bazi kuwitaho kweli, bazi kuwitaho, kandi ntabwo byanze witeho pe. Sa neza, uranyumva? Sa neza pe, sige byiza rwose, hambara neza rwose, kora byiza, ariko si ku buryo wambara neza ufashe credit. Umuntu agafata credit yabagendera mu modoka igezweho, ariko yego mama umva umbabarire cyane. Umuntu agafata credit banke, kajya muri banke gusa amafaranga azunguruka, bazamusaba inyungu bakunde akora ubukwe abandi bakora. Ariko COVID-19 yarabikemuye, ubu bukwe uzajya ariko turasenga bizayidu, ariko nabyo bitubere n'inyigisho. Bwa ubukwe bufatira amakredi y'amamiliyoni muri banki, bwa ubukwe bukozwe n'amafaranga make, byose ni ubukwe. Icy'ingenzi ni ugutahana umugeni. Uraza kuvuga uriya mugore kumenya ibintu byiza, akakugira oya sinanga ibyiza, nta wanjye ibyiza ni byiza, ariko si urashaka kumbwira ngo ibyo ni byiza. Kajya gufata kredi banke, ugafata umwenda kubera kwishyira hejuru, byose ukugira gukora ubukwe byiza. Urashaka kugira ngo abantu bemeze, ninde wakubeshye ko ari umuntu unezeza abantu? Bazaza bamwe barye, nibarangiza ugende n'umugore wawe muri kiriya cyuma, mutangire musonze, mwambara ubusa, mukene, bakwirukane muri si yazo wabeshe. Zirahari barazihanitse ni nziza cyane. Si yayindi wafashe inshuti yanjye ugiye kubamo amezi 3 barangiza ukayisohokamo. Umusore umwe aragenda afata credit, afata amadeni muri banki, washaka gukora ubukwe, aragenda akodesha inzu, afata inzu, arangije ubukwe, reka biragenda nyine. Ubukwe ntiburangiye, amezi atanze yavase y'inzu ntarangiye, amezi 2 baramwirukanye mu nzu, ntafite ayo kongera gukodesha indi. Niyo mpamvu mureba za divorce, amurambagiza yamubwira ibitangaza, n'undi akamubwira ibitangaza, kuko inshako z'iki gihe ntabwo zishingiye ku rukundo, kandi marriage ishingira ku rukundo. Iyo idashingiye ku rukundo, ibindi ishingiraho ni nko gushingira kwiruka inyuma y'umuyaga, ibindi ntibifatika. Hari abashingira ngo afite za diplome nyinshi, ugasanga nshuti yanjye iyo diplome hari abayicaranye bamaze imyaka 7 ntarabona akazi. Nawe rero iyo washatse ugeze mu rugo wamaze kubarura afite lisansi, yashobora kubona akazi k'200, nanjye mfite akazi k'200. Icyo gihe rero akabara imibare, inzu y'50 kurya yaga akabara bidahari, bamara kubana agategereza ibyo yabaza akabibura, habwo rushaka rwagaruka rugasenyuka. Kubera iki? Hari abo yarashaka kwemeza, hari umuntu yumvaga, hari abantu yashatse kunezeza, hari ntibambone, ntibaseke, nanjye babone iki mwene data, babone iki? Niki babona nshuti yanjye?
ugasaba kubora. Uranezeza Satani nawe utegereje kuzacirwaho iteka, arabizi ko azacirwaho iteka. Satani azi ijuru, niyo wabaje kuribamo, yabyirukanywemo, ntiyifuza ko ari umuntu uzarijyamo, adufitiye ishyari. Niyo mpamvu arwanya abana b'Imana batazigera bajya muri iryo juru. Niyo mpamvu ari umwanzi w'Imana n'abana b'Imana, ashinzwe kutubuzabuza, kutuyobya kugira ngo tutazaritahamo. Arabizi ko yaciyeho iteka, arabizi ibihembo bye ko ari mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Urakorera Satani. Satani yararemye, korera Imana yaremye. Banyu bakorera ngo abamarayika. Abamarayika ni imyuka Imana yashyize ngo idukorere. Korera ibyaremwe by'abantu, idutumweho. Uranyumva nshuti yanjye? Uri urakorera ibiki? Uri uranezeza nde? Ninde ugamije kunezeza? Imana yacu idufashe. Birababaje kubona unezeza gusa umubiri, ntiwitayeho Imana, ntugire icyo utinya, ntugire icyo wubaha, ntuzi ibyo urimo. Bega we, yo, disi urababaje we. Oya mwene data, ibyo dukora nibyo byerekana uwo dukorera. Yuda urambwira ngo ashaka kunezezaga, yanezezaga abamuhaye ibiguzi, yanezezaga abicanyi bashaka kwica umwana w'Imana. Wipfa gukora ibintu gusa, si igihe cyo gupfa gukora ibintu gusa. Oya, rekeraho mwene data. Ibyo dukora byerekana uwo dukorera mwene data. Ibyo dukora byerekana uwo dukorera n'abo turimo. Wakorera uwo mubiri, wakorera Satani, Imana yo mu ijuru irareba ukorera. Wakwiyoberanya, wakwishushanya, wahinduka kameleyo, wahinduka uruvu, wagera mu w'icyatsi ukaba icyatsi, wagera mu w'umuhondo ukaba umuhondo. Ibyo birakureba. Niyo wajya mu mwobo hari Imana irakureba. Ijisho ry'Imana rirebera hose icyarimwe, Imana yacu ireba hose icyarimwe. Aho nta hantu uzihisha Imana. Rero ibyo ukora birerekana ukorera, kandi ibyo ukora bigaragaza uri we. Urabizi hari ikintu kiri mu bantu, kwiyoberanya. Akenshi rero Satani uburyo ateye, akunze kuduhisha, akakwereka ko ibyo ukora ari wowe wenyine ubizi. Wagerageje kwihisha, wagerageje kwihisha. Urihisha he wa muntu we? Urihisha he? Bibiliya ivuga ngo iyi si ni ibirenge by'Imana, ni intebe y'ibirenge by'Imana. Iyi si Imana ireba nk'agashishi mu maso yayo icyarimwe. Niyo mpamvu Yesu Kristo atubwira ngo uri kunkorera naza nkorere. Mwene data nshuti muvandimwe, wipfa gukora ibintu gusa muri ubu buzima. Oya, arukirizaho. Si ugupfa gukora ibintu, ndabizi wapfaga gukora ibintu. Oya, wapfa kubikora ntacyo witayeho, uri sindabibazwa. Iyo urambabaje, ariko nshuti yanjye hari Imana yo mu ijuru iriho irareba babiri, irareba beza, irareba imikorere, kuko niyo yabumbye iyi si, niyo yayiremesheje ngo nta nkingi rifashe. Rwa nshuti yanjye iryo juru, iyo igihe yicayemo ijisho rye rirareba. Twabikora ntacyo twitayeho, twabikora ntacyo dutinya. Urabizi ibihe bya nyuma akagahe kagufi, abantu ntacyo bagitinya, abantu ntacyo bacyubaha, abantu ntacyo batemera, abantu bigize ibyigenge. Ariko wakwigira icyigenge ntacyo witayeho mwene data, umva Imana irareba, Imana irabona, Imana irashaka bariho barayikorera. Iritaho cyane ibyo ukora n'ubikorera. Akagahe kagufi, niba uri sansusi, uri
sindabibazwa ariko garura ubwenge. Garura ubwenge, subiza ubwenge ku gihe, witeho ukorera ndetse n'ibyo ukora. Itaho cyane uri urakorera n'icy'ingenzi. Bwira mugenzi wawe tujya n'iby'ingenzi nshuti, n'iby'ingenzi kumenya ukorera ndetse n'ibyo ukora. Birakwiriye nshuti, birakwiriye kumenya uri urakorera muri iyi si, kuko ibyo dukora byose dufite aho tuba turakorera. Wanezeza umubiri, wanezeza Satani, wanezeza Imana. Wewe itaho, menya wite igihe, wiruha cyane gutyo. Reka kuruha gutyo nshuti yanjye, reka kuruha gutyo. Gasanga umuntu yakoze cyane, tunda amabuye, yubaka, mena beto, urazi ukuntu bivuna, ugakora, ugahinga, ukagira iki, ugakora cyane, ugakora kuva mu gitondo, ugakora, kora, kikorera, ukazana mugongo, umutwe, ibikanu, amaboko, ugakora, warangiza, nimugoroba wagiye muruhuke, ugatangira ukongera ugakora, ukanywa inzoga, wa faranga wabaguhebye uyu munsi, nimba ari 2,000, nimba ari 5,000, ukamunywera, yego ntacyo bitwara, ugahaza igifu cyawe, ukagihaza, inyota ikaba inyota, ugakomeza, nta kibazo. Urumva ukuntu urushe, urumva ukuntu ubabaye, urumva imbaraga bigusaba, ariko reka wibwire, itaho icyo ugomba kwitaho. Ndabizi wigize, sindabibazwa igihe kirekire, ndabizi ntacyo bigutwaye, ndabizi wigize umuntu ntuzi, mbega sinzi ukuntu abyita, ariko reka mubwire, itaho cyane ukorera n'ibyo ukora. Imana igufashe. Ijambo riratubwira mu Baroma 14:12 ngo buri muntu wese azimurikira ibyo yakoze imbere y'Imana. Yaba yarakoze iki, buri umwe wese ntawuza, ariko Imana iratangaje. Mwami Yesu wawe icyubahiro, urakwiriye, uri mwiza, uri umucamanza utabera koko. Ntawe uzabazwa iby'undi oya, buri muntu wese bazabazwa ibye, ngo azamurika. Niyo mpamvu nakwibwiriraga ngo iteho ibyo ukora n'ubikorera, kugira ngo icyo gihe nutangira, nuhamagarwa kwerekana ibyo wakoze muri ubu buzima watijwe. Twaratijwe ubuzima muri iyi si, kigaragaza ko twabutije nuko igihe kigira tukabuvamo. Ubuzima utijwe, igihe kizagera bugasubira kuba bugutije. Uranyuba mwene da, igihe nikigera ngo buri muntu wese azamurika ibyo yakoze imbere y'Imana. Ni ibiki witeguye kuzagaragariza Imana? Ni ibiki witeguye kuzagaragaza? Ese witeguye neza uburyo uzasobanura? Ese witeguye neza uburyo uzabidefanda? Wa munyeshuri umaze igihe yiga, umva nshuti, aba yiteguye noneho kuzadefanda. Uriteguye mwene da? Ntawe uzaza n'undi, ntabwo uzabaho, urabizi sinabonye. Oya, buri umwe wese azamurika. Twiteguye kugaragariza iki Imana? Korera Imana, nta rwitwazo ufite, hasigaye agahe kagufi, korera Imana, korera Yesu Kristo, hasigaye agahe kagufi tukagera ku iherezo rya byose.
iherezo ry'ubuzima, aho buri muntu wese bitewe n'uwo yakoreye agahabwa ibihembo cyangwa agahabwa ibihano. Turi kugera ku iherezo aho umuntu wese azahabwa ibihembo bihwanye n'ibyo yakoze. Korera Uwiteka. Yesu Kristo ati vanaho inzitwazo. Hari abasore bakoreye Imana, hari ibyitegererezo tureberaho byo biri muri Bibiliya. Hari abantu biyemeje bagakorera Imana. Iyo tureba abasore batatu, Daniel, Meshaki na Abdenego, Shadraki na Meshaki na Abdenego, iyo tureba muri Daniel gatatu tukareba abasore bakoreye Imana, si Daniel gusa, abo ba Yosefu bakoreye Imana, abo ba Aburahamu bakoreye Imana, ba Enoki bakoreye Imana, turabona ibyitegererezo dukwiriye gushingiraho. Turareba intumwa, turareba uburyo zashoje, zarwanya urugamba, zakoreye Imana, zihanganiye umusaraba, zikoreye umusaraba, zarwanya kugera ku iherezo. Nta rwitwazo, reka tuzasoze neza, tugere muri ako gahe gasigaye kagufi ko kwinjiramo aho umuntu wese azahabwa ibihembo bijyanye n'ibyo umuntu yakoreye. Wigira icyo witwaza, nugira ibyo witwaza, Imana izakuzanira abasore nk'abo, abo ba Shadraki na Meshaki na Abdenego bakoreye Imana kandi bari mu gihugu kitari kiwabo, abo bari baratwaye bunyago, bari i Babuloni, baragenda bari munsi y'ubwenge bw'Imana, bari munsi y'igikundiro cy'Imana, bagira igikundiro ku Mwami kubera abasore bakoreraga Imana. Bari abasore batandukanye. Uribuka Nebukadinezari acura igishushanyo, uze kuza kwasoma icyo gice cyose, bashyiraho itegeko, umwami ushinzwe amategeko mu gihugu batangaza, bemeza ibyo igihugu cyose cyemeje, icyo abakuru bose bemeje, yuko icyo gishushanyo Nebukadinezari yacuje cy'izahabu cyari kinini ngo cyapimaga za metero, kigashyirwa mu gihugu cyose, aho umuntu wese azakireba, aho umuntu wese azakiramya, hagashyirwaho itegeko, bakavuga yuko umuntu wese utazubararira icyo gishushanyo, utazacyubararira ngo akiramye, kuba azajugunywa mu itanura ry'umuriro. Ariko abasore batatu bananirana ku Mana yabo, banga kuramya ibishushanyo. Igihe cy'uruvange, igihe kivangavanze, igihe kivangavanze mwene data, Imana zabaye nyinshi, izo nzu rero izo ngizo, ye baba we, ibyuma bimwe birimo, urabizi nawe izo ureba izo ngizo, ibyuma bimwe hari izindi Mana zirimo, ibishushanyo. Yesu arabwira ngo muhitemo Imana mugomba gukorera. Twabonye uburyo bakoreraga Imana, bamwe baramya Imana z'izukwe, na n'uyu munsi abantu baracyaziramya. Nebukadinezari ashyiraho igishushanyo, bacura igishushanyo gicuze muri zahabu, gihenze, cyiza, kibereye ijisho, kukireba ubwacyo nawe wakiramya. Arategeka ngo umuntu wese mu gihugu, nimwumva amakondera y'ishako y'ibyuma amajwi arenga navuga, buri muntu wese uhereye ku mukuru ugera ku mutoya, mukumva urusaku rusakuza, amakondera avuga, inanga zivuga, umuntu wese azubarare hasi, arabye icyo gishushanyo cya Nebukadinezari. Ariko abasore bari baramenye Imana yo mu ijuru, bari bazi uwo bakorera. Nakubwiye ngo birababaje niba uriho gusa utazi ukorera n'unezeza. Hari Imana bakoreraga yo mu ijuru, bari bariye
ariko nibyavugiye ko Imana iba mu rusengero, Imana kwiba mu muntu. Izo nzu dushatse hari abazihindura bakazikoramo izindi business, zikaba farumasi, zikaba iki, kuko ni inzu. Ariko urusengero ni wewe. Imana ntabwo ifungwa, Imana ihora muri wewe. Imana yanjye Yesu dutabare. Aba basore bakomeza gusenga Imana yabo, ngo maze abatware baraza basanga ngo bwa buhungu bw'Ubuyuda baragenda babwira umwami Nebukadineza, ngo umwami Nebukadineza, aha babandi wimitse wahaye icyubahiro, babandi washize mu bwami bari mu butegetsi b'Abayuda, uzi ko batitayeho ibyo wavuze, uzi ko batubareba igishushanyo. Umwami Nebukadineza ngo azamura ubushinyo burakari, timusani abasore baraza. Nebukadineza abasore mwe n'igitabateye gukora ibyo, abanza kubaganirizaho. Ari ureba asa nk'agiye kubongera andi mahirwe ngo bisubireho, hajya ngo n'iki cyabateye gukora ibyo. Ariko nimwongera sinzi Imana izabambana mu ntoki, abaganiriza kugira ngo basubire ngo mwami we tubabarire rwose ntabwo tuzongera turihanyoya. Ariko abasore batatu Shadrake, Meshake, Abedenego baravuga ngo umva mwami, umva tukubwire, nubwo watubwira ibiki, nubwo iyo Mana itadukiza, nubwo itadukiza cyangwa ikadukiza, ariko turabikurahiye, turakwibwiye ngo ntabwo twapfukamira ibyo bishushanyo. Twamenye Imana isengwa, twamenye Imana ishyiraho abami igashyiraho abandi. Iyo niyo tugomba kuramya, iyo niyo ngomba tugomba gusenga. Ati nuko bimeze, ati mukabyanga bakabajugunya mu itanura ry'umuriro. Abasore ati nta kibazo. Urareba Yesu aturi arangorera. Iki ni igihe cyo kumenya neza Imana ukorera, ugashishikazwa uburyo bwose, byaba bikomeye byaba byoroheje. Reba abasore bakoreye Imana bakemera no gupfa, bakemera bagahitamo. Barangije Nebukadineza arakara, bashaka ibisore bifatika bikomeye, bifata umusore birabuzirika sawasawa. Ndatekereza babuzirika, niyo batari kubazirika, iyo bakujugunye mu itanura ry'umuriro si ngombwa ngo barakuzirike. Ariko ngira ngo babaziritse bariho barabaha amahirwe yo kwisubiraho, barabazirika. Mwami Yesu twongerera imbaraga muri iki gihe. Dukeneye imbaraga, dukeneye amavuta y'Imana, dukeneye gusenga cyane kugira ngo dukorere Imana, tumenye Imana dukorera, tumenye Imana tugomba kunezeza. Kandi kugera ku iherezo baramuzirika, barangije baramuterura, baraterura umusore. Umva mwene data, umva nshuti yanjye, bateruye umusore. Nebukadineza aravuga ati umva, iryo tanura mwenyegeze, umuriro urimo ntuhagije. Abasore bumva benyegeza inkwi babareba, barenyegeza sawasawa, bongeramo inkwi zizi kwaka sawasawa. Itanura riragurumana, umva nshuti, riragurumana. Abasore babireba, ariko Imana ihabwa icyubahiro kandi ihimbazwe. Ngo abamenye Imana yabo bazakora iby'ubutwari, abazi Imana yabo bazakora iby'ubutwari. Haleluya! Abazi Imana yabo bazakora kugera ku iherezo, abazi Imana yabo nta kizabanyeganyeza, bazaba bazi neza ko bazaca mu muriro ariko ntibazasha. Umva nshuti yanjye, uri arakorera Yesu Kristo ngo namukorere. Barenyegeza itanura riragurumana, abasore barabaterura ngo babajugunyamo. Reka mubwire icyabaye. Ababajugunyemo bakijugunya ibirimi by'umuriro, bitewe n'uburyo umuriro wari mwinshi, bigufatira ababajugunyemo, barakongoka barasha. Maze abasore batatu bajya mu muriro,
ngo umwami Nebukadinezari agiye kureba ngo abona ahubwo ni bakiri batatu ngo harimo n'uwa kane umasha aravuga ati ngo ariko uwo nguwo ndareba atari umuntu usanzwe ndabona asa nk'umwana w'intama w'Imana nzima ariko Mana yaje umva wa wundi bavuga ngo baramye igishushanyo umva mwene data reka dukorera Imana sema haleluya korera Imana mwene data nta kwitwaza ufite ariko reba muri iki gihe wanze gukorera Imana ngo amasezerano yaratinze wanze gukorera Imana ngo ntiwabonye imigisha wanze gukorera Imana ngo barakwanze wanze gukorera Imana ngo isengero zirakuza uzavuga ubutumwa ninde wakubwiye wowe uri umuvuga ubutumwa uzavuga ubutumwa wabuze ukuntu ubwiriza ubutumwa waretse gukorera Imana warayihakanye warayiretse reka warayisezereye wanditse n'urwandiko wayiva ukajya he Yesu Kristo yigeze kwaza abigishwa be ngo namwe mugiye kunta namwe murasize baramuza ngo twakuva tukajya he urayivaho ngo ujye he ibibazo birakuremeje ibintu birakugoye n'indukiza ibibazo kari mwe urarambiwe aka kanya ese yo bitakurambiye wari mu byaha ariko urazi kugira ngo Yesu Kristo akubone uzi imbaraga zamuvuyemo kugira ngo ukizwe uzi amasengesho yasezwe ku bwawe abuzi nawe utazi kugira ngo uyu munsi ube warakijijwe none ugiye kwiyambura ngo mwambare Yesu Kristo wiyambura umwambaro ngo wambare uwuhe uritwaza iki izakuzanira ba Stefano baciye imitwe izakuzanira abigisha uburyo basoje bakahagaragara ku iherezo uzitwaza iki abasore batatu baramaramaza kugera kuri finale Imana yacu yahabwa icyubahiro barahagarara barashikama ntibatinya urupfu ntibatinya umuriro urabyumva nshuti yanjye ntibigeze batinya umuriro bemera kubashyiramo ariko nyumvira nshuti yanjye abo ngabo bari babateruye abo nibo bahiye abasore bari mu muriro umwami aratangara umwami arumirwa umwami biramuyobera kubona abasore ari bazima kubona abasore nta kintu babaye aravuga ati turabonamo n'undi wa kane Imana yacu ihabwa icyubahiro nicyo uriho uritwaza uri arakorera Yesu Kristo ngo namukorere uri arakorera Yesu Kristo ngo namukorere Imana yacu ihabwa icyubahiro Imana yacu ishyirwe hejuru robo shikara bashaka nshuti yanjye mwene data nta rwitwazo dufite nta rwitwazo na rumwe dufite imbere y'Imana ku musozo Nebukadinezari yavuze iki reba abasore bakoreye Imana nibyo nshaka kugusomera ahangaha Daniyeli 3:28 ngo Nebukadinezari aravuga ati Imana ya Sadrake na Meshake na Abdenego ishimwe niyo yohereje marayika wayo akiza abagaragu bayo ibiri bayiringiye ngo Imana ya Sadrake na Meshake na Abdenego ishimwe urareba iki Imana ishaka ko duhamya muri aka gahinga gufi gasigaye hariho abazemezwa n'imirimo siko abantu bose bazemezwa n'ubutumwa ngo nibatemezwa n'ibyo Yesu Kristo navuga ngo nibatemezwa n'ibyo avuga ngo bazemezwa n'ibimenyetso bazemezwa n'imirimo hari abantu bategereje gukizwa bitewe no gukorera Imana kwawe bitewe no guhamya Imana kwawe ibyo byonyine Imana ikabinyuramo igasarura abari barazimiye ikazura abapfuye niyo mpamvu Imana ikubwira gukorera Imana ese aba basore badakorera Imana iyo batemera no kujya mu itanura ry'umuriro
Nebukadinezari yajyaga kumenya gute ko hari imana iri hejuru y'ibishushanyo? Reka nkubwire nshuti mwene data, hari imana itandukanye n'ibishushanyo, hari imana itandukanye n'ibyo bintu uramya, irahari yo mu ijuru. Uzabirebe na Nebukadinezari, ntawamurushaga gukomera, ntawamurushaga ubwami, ntawamurushaga icyubahiro, ubwami bwose bwarubye. Yaramyaga ibigirwamana, yarahindutse ahashyira igishushanyo. Ntumbaze niba kiri mu ishusho ye. Bibiliya ntabwo bitwereka neza icyo gishushanyo niba arakibaje mu ishusho ye ngo basigare bamusenga ahinduke nk'imana. Ninde wajyaga kumukura ngo ahindukire amenye imana yo mu ijuru? Iyo aba basore batemera, iyo abasore batemera no kujya mu itanura ry'umuriro, iyo batagaragaza imana yabo bizeye, nshuti mwene data, hari imana yawe kugera ku iherezo. Hari benshi bagiye gukizwa kubera guhamya, hari benshi bagiye gukizwa kubera imirimo ugiye gukora. Icyubahiro ugereze Yesu Kristo, imana yacu ishingwe hejuru. Dukorere imana, inzira z'imana zireze igihumbi, aho udatekereza niho imana izacisha. Hari benshi dusengera, turirirwa turira tuboroga kugira ngo hagire abantu bakizwa. Uyu munsi twariho turasenga twihanira abantu, turira amarira, turirira abanyabyaha, turirira ibyaha by'indengakamere, turirira abantu barushe, turirira abantu baremerewe. Inzira imana yanyuzamo, yego niyo nzira gusenga imana ibasha kubakiza, ariko hari n'abandi bazakira nibabona bakorera imana by'ukuri, nibabona abakozi b'imana batabesha, nibabona abakozi b'imana. Reka nkubwire, umukobwa ngo abumwe agatukisha umuryango, siko bose bapfukamiye ibishushanyo, siko bose bapfukamiye Bayali. Baracyahari bagiye guhamya imana mu gihe cya nyuma, bagiye kugaragaza imana y'ukuri. Rekeseterebo, abasore bagaragaje imana. Umwami Nebukadinezari aravuga ngo imana ya Shadrake na Meshake na Abedenego ishimwe. Nawe shyiraho izina ryawe, imana ya Antoinette, imana ya Karori, imana ya John ishimwe. Garukira Yesu Kristo, imana igiye kugukoresha ibintu bikomeye. Imana niyo bitoranije uburyo bw'imana igiye kubikoramo. Iyo irabizi, niyo mpamvu igutumweho ngo yikorere, yikorere nta rwitwazo, yikorere ntacyo witwaza. Ntiwitwaza abasore bakoreye imana, bajyaga kwitwaza bakereka imana ngo mana bari bagiye kuduta mu muriro. Mana urareba umwami Nebukadinezari yari umwami ukomeye, urareba niba waradushize ku bwami, urareba yari yaradutonesheje, urareba yatugiriye icyizere tutari no mu gihugu cyacu, twaranyezo turi mu bunyage, ariko aradutoranya. Rero twagombaga reba umuriro, nawe mama urisobanura, reba mana, reba data, yego oya. Reka mwibwire nshuti yanjye, oya, nta rwitwazo, nta rwitwazo. Hama se Nebukadinezari azashima imana yo mu ijuru gute? Kushizeho urwitwazo, azamenya gute imana? Uwo mwami abo bana birebire basenga, reba uburyo barusha, reba uburyo barusha, reba ibintu bakora. Nutambara imbaraga z'imana zisenya ibigirwamana, imana yo mu ijuru ikagaragara. Reba abantu imitwaro bikoreye, reba abantu ibintu bitima, reba ibintu abantu bategereje n'imbaraga. Ariko ayiwe we mama urababaje, reba ibintu utegereje n'imbaraga, ariko uretse kukongera imiruho. Ntabwo njya mbivugaho amazina cyane nawe kuko murabizi, ariko ndashaka kubwira ko nta gakiza birimo. N'umwami Nebukadinezari yaremeye, habaga imana y'abasore ishimwe. Umva nshuti yanjye, ngo ishimwe ngo niyo yohereje marayika wayo akiza abagaragu bayo biringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami, bagahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera
ngo basenga atari imana yabo. Mana twongerera imbaraga. Pawulo ati mutange ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ngo ariko kuyikorera kwanyu gukwiye, ngo kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe. Dore abasore bari bahagaze mu gihe cyabo barisobanuye bazi imana yabo koko. Ayiwe ngo bigurukije itegeko ry'Imana. Mana we udufashe muri iki gihe ngo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera. Ariko se sha mama, n'igihe wakoreye Imana, n'igihe wihanganiye, n'igihe wasengeye, ku munota wanyu bivuyemo, oya garuka garuka. Dore Uwiteka Imana iraje, dore Uwiteka Imana ni wowe yantumyeho. Garuka mama, ibuka bya bihe byiza, ibuka bya bihe byiza na Yesu Kristo, ibuka aho gusogongera k'Umwuka Wera, ibuka kwakuramya kwiza, ibuka bya bihe by'amasengesho, ibuka bya bihe byo gukorera Imana, ibuka bya bihe wabwiza gutuma abantu bakihana, ibuka bya bihe wabwirije umuntu agakizwa. Subizwamo imbaraga, komerera kuri iyo Mana, igurutse ibindi bigirwamana. Oya garuka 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 garuka, ukorera Uwiteka Imana yawe. Garuka uhane Imana yawe. Ni wowe Imana ivugana nawe uyu munsi, ni wowe Imana ivugana nawe uyu munsi. Rikosheke ngo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa ngo basenga atari Imana yabo. Nicyo cyatumye kiteka, umva, nicyo cyatumye umwami kiteka ngo kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose y'indimi zitari zimwe uzavuga nabi Imana ya Shadraka na Meshaki na Abdenego azatemagurwe, kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana. Umuntu wese atanga itegeko kubera abasore bari bazi Imana bakorera, bari bazi uwo bagomba kunezeza. Ibyo ukora ugamije kunezeza nde? Satani, Imana, uyu mubiri wawe? Bari barahisemo gukorera Imana. Umwami arakijijwe, umwami atanze itegeko ko nta kongera kuramya ibishushanyo, ko nta kongera gusenga icyo kigirwamana. Yaravuze ngo mubarari, tanga itegeko umuntu wese uzapima agasenga igishushanyo, cyaba icya Nebukadinezari, cyaba icyo bakoze mu mafaranga menshi, bagitesheje agaciro kubera abasore bagaragaje Imana y'ukuri. Icyaba nawe ukagaragaza Imana y'ukuri. Reka ibyo ukora, reka ibyo ukora. Umva mwene data, umva mwene data, umva nshuti yanjye, ibyo dukora nibyo tubigaragaza aho dukorera. Icyaba tutasobanuye byinshi, icyaba tutavuze amagambo menshi, icyaba tudashizeho ibimenyetso bitugaragaza abo turibo, ahubwo ibikorwa vuga uti ibikorwa. Umva, ibikorwa bya Yesu Kristo, imirimo dukorera Yesu Kristo akaba ariyo yivugira, yarangiza abantu bose bakayihamya, abantu bose bagatanga itegeko. Ingo bakavuga ati uhereye uyu munsi ibyo turabisenye, uhereye uyu munsi dore tubonye Imana. Umwami aravuga ati uhereye nta yindi mana igomba gusengwa. Urabyumva ngo kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni. Ntayo, nta yindi ikiza, nta yindi itabara, nta yindi dukwiye gukorera, nta yindi dukwiye kuramya, niyo mu ijuru Yesu Kristo. Nta yindi. Imana yatweretse izina ryayo, Imana yatweretse izina ryayo bitewe n'akavuyo kari gahari. Basenga izuba, basenga ukwezi, basenga izuba hasi n'uyu munsi, ariko iraza itwereka izina ryayo ko ari Yesu Kristo, kugira abantu bave mu ruvange, kugira abantu bave mu kuvangirwa, bareke kuramya abapfuye, bareke guhamagara imisimu y'abantu bapfuye batakiriho. Urahamagara umuntu wapfuye nta mirimo nta n'imigambi, arahatekekerwa. Uramuhamagara wagira ati umva rero nshuti yanjye, Imana niwe ni Yesu Kristo. Aravuga
abageni. Reka nanjye soze nkubwira ngo mwene data uri arakorera Yesu Kristo namukorere. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ndasoza nkubwira ngo korera Imana yawe, korera Imana yawe kugera ku iherezo. Wihagarika urugendo ntirurarangira. Kubiparitse urugendo rwarangiye. Oya wiparika rero, wigira urwitwazo, wigira icyo witwaza. Erega urwitwazo uvuga rurumvikana mu mwanya umwe, ariko Imana ntijya iha ikigeragezo kireze kwizera k'umuntu. Irabizi ko ugishoboye kubishobora kandi ugakomeza urugendo. Nawe abasore bajyaga gushyira impamvu ariko ntibazishyizeho, kandi Imana igutumye ngo uyiharangure namurere. Korera Imana, yikorere uburyo bwose. Imana yacu idufashe cyane. Iyi si itegereje wewe, iyi si igomba guhinduka. Niba ushoboye gusenga senga, niba uri urakenera kiranuka, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka rero tuyikorere. Vana ubwitwazo bwose, nta bibazo nabyo bitazashira, kandi nuyivaho nibwo ibibazo bizakugwira. Ubona umusozi wose warakugwiriye, uravuga ku Mana mu bibazo nibyo bitazabaho mwene data. Hagarara kugera ku iherezo, shikama kugera ku iherezo, hamya kugera ku iherezo. Imana ihabwa icyubahiro. Hari icyo Imana igutegerejeho, hari icyo Imana igutegereje kwikorera igihe cyose ukiri muri iyi si. Icya kabiri, korera Uwiteka kuko nta rwitwazo na rumwe ufite imbere y'Imana. Icya gatatu, korera Uwiteka kuko izakubaza ibyo wari ukwiriye gukora utakoze, n'ibyo wari ukwiriye kureka utaretse. Izakubaza ibyo wari ukwiye gukora utakoze, n'ibyo wari ukwiye kureka gukora utaretse. Imana ibaha umugisha. Ngiye kuba dusenga, ariko wumve icyo Imana iri haravugana nawe. Rero igihe cyo gukorera Imana ni iki? Igihe cyo gukorera Imana kirageze. Akagahe gagufi Imana iduhaye ngo nako kuyikorera, kandi ukayikorera neza kugira ngo uzasohoze neza. Kuko tuba turinjira mu gihe cyo kwinjiramo cyo guhabwa abakoreye Imana bagahabwa ibihembo, cyangwa se abakoze ibidanezeza Imana nabo bakakira ibihano byabo. Rero Imana iguha umugisha. Dukorera Imana, duhamya Imana yacu, dushira hejuru Imana yacu. Reka rero dusenge. Uhumirize ku maso yawe, tangira gusengera mu mutima wawe. Fatikanya nanjye muri aka kanya, kuko nzi neza ko Mwuka Wera iyo amanutse hari icyo avugana nawe. Iyo amanutse yemeza imitima y'abantu, hari ibyo aduhanira kwihana, hari ibyo yemeza umutima wacu. Senga bitewe n'icyo Umwuka w'Imana avuganye nawe muri aka kanya. Reka dusenge mu izina rya Yesu, reka dusenge mu izina rya Yesu. Reka dukorere Imana, reka dukorere Imana. Igihe ni iki, kuko turinjira muri kagahe ko guhabwa ibihembo, bitewe n'ibyo twakoze. Uwiteka Mana yacu, turanezerewe, turagushimiye, tugushimiye ijambo ryawe. Mana duhawe umugisha. Umaze igihe uvugana natwe ko iki ari iki cyo gukorera, kandi uri gukorere adafite urwitwazo na rumwe. Mwami Yesu, ijambo ryawe ritsinze imitima yacu. Hari ibyo uvuganye natwe, turagarutse Mwami, turagarutse Yesu Kristo. Sengera bose bari barabivuyemo, sengera bose bari baracitse intege, sengera bose bari barabirambiwe, sengera bari bafite urwitwazo, sengera batari bagifite ibyiringiro Mwami. Reka imbaraga z'Umwuka Wera, reka imbaraga z'Umwuka Wera zimanukire buri umwe wese Mwami, zimutungira agatoki icyo Mana uriho uramwereka gukora mu gihe gisa n'iki. Mana reka imbaraga zawe zimanuke, nizimara kumanuka imbaraga zindi zose z'umwijima izo zirimurwe. Ndahamagara umuriro, Imana y'umuriro ukongora. Ijambo ryera tugira ngo dukore tugutira tukubaha, kuko uri Imana y'umuriro. Ndamanura Yesu Kristo w'umuriro kuri muri ikigomana. Ibyo abantu basenga, ibyo bishushanyo bibajwe, ibyo abantu bimitse, ibyo abantu baramya bitari Imana yo mu ijuru, mpamagaye umuriro. Ndasenya ibyo birindiro, ndasenya ibyo bigirwamana, ndatwika, ndubika, ndasenya, ndakubita hasi ibyishyira hejuru
kuva mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ndasengera abo bose baragaruka, ndabahesheje umugisha, ndasuka amavuta y'Imana, ndasuka imbaraga z'Imana, ndasuka amavuta y'Imana, ndabakura imitwaro, ndabohora ingoyi zose, mbahesheje umugisha. Urakwiriye no kwizerwa, tugushize hejuru, turaguhimbaje mwami, turumva icyo uvugana natwe, urakoze kuvugana natwe mwami, habwa ikuzo ndetse n'icyubahiro. Turaguhimbaje kandi turagushingiza, reka igihe cyose ujye uhabwa icyubahiro, twicishije bugufi mwami, izina ryawe rikomeze rishigwe hejuru. Duhawe umugisha, turakize kandi turabohotse, kandi twumvise icyo uvuganye natwe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, uri uwo kwizerwa, byose turabyizeye ko byumvise kandi ubikoze, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uri uwo guhimbazwa no kuratwa, turabyizeye mwami, ushimwe kandi uhimbazwe, ni mu izina ry'umwami Yesu. Amen, amen. Imana ibahe umugisha, murakoze cyane. Yesu abahe umugisha, turabakunda kandi turabasengera, kandi ibyo Imana irakora ni byiza bitewe n'ibyo muri murakora. Abohereza abandi ubutumwa, ibyo muri murakora byose nuko nugukorera Yesu Kristo, kuko na Yesu Kristo aratubwira ngo uri haramukorera ashyire mu mwete. Rero Imana ibahe umugisha, abatwandikira Yesu abahe umugisha, abatuvugisha Yesu abahe umugisha. Imana byose hamwe imirimo y'abera izibukwa, hari ahantu yandikwa. Murakoze cyane. Shalom, shalom.